Asiyeri yari mukuru wanjye uko mukindura mama wava aye mosi mubaye akuba usiga tutambutse Yorodani kuko watabarutse igitaragaro none twabaye nk'impehe nta muhoza nta n'umuhoza ushatse wese araturya kamira iyo dushatse kukuvuga ibigwi niko batwongera mu ntundu hari uwapfuye n'uwarokotse twese twahindutse imyaka hari uwakwishaye n'uwatwishe bose biyungiye kutumara babahisha amazu y'imbohe none ejo ku gitondo bakabohorwa ngo bari imana imeze nkonoke basibanganya izina ryacu wiyamagiza ntitukuvema wari umusore utagira uko ubusa ari uburangaye no ku mutima none turire mu ntwari turema za dundi mukinzi nararushoje nzarusoza ndaje rwego imfura ya jambo ngarutse ku ngoma y'imana dore mu rwuri nta mushumba yego ntwari yaje batatanya za monoki imitima yuzuyemo intimba bakabohora izo muramaraso ngo zize zose icyo zateruye bakunga ubumwe n'abanga babo bagatonesha babaturiye ngo bo baturane nta mwaga bagatatanya uwaruharaniye igihe ihanga ryatabaje ubwo abagome bagahabwa inteko bakabona icyicaro tugahezwa ngo intwari niyaruhekuye humura Rwanda waratubyaye twese ntituzabe ibigwari igihe kiraje rube mwabarwa urwango ruzime ducane uruti imbwa n'ibisambo bivuna umuheta bavunyi babo bavunagurike intwari nazo ziranga intwari intambara isigare mu mateka rutabagisha mbaye gakondo Rwanda ihundagara abahanzi umuco mwiza ubwo wandare wanduza ishyanga ryaha naho amahoro atanganwe n'amategeko abatayazi bayanywe nk'umuti imitima iterere mu gitereko
Zabaniira urwango mwabikoranye zabazisa.